Mwihorere. Ngusange ngusange hanze tuvugane. Mwihorere. Kugira ngo tubeseriye twese, uri kubyumva? Ndi serious. Njyewe ni ibi wakumvishe. Kandi ube serious. Ndabikora rwose. Urumva? Nta kibazo rwose, nta kibazo rwose. Ibintu ndi kukubwira wabibonye, cyangwa mbanze nyigutunga mu gahanga kugira ngo wumve? Niko mwabakinga mwe ko nababuze, imari irahari cyangwa ntabwo ihari? Amafaranga ndahari, muzane mwabajinga mwe. Kandi murimo murankoresha ibintu bibi, eh? Murabona abakiriya batambuze. Iyo mari igeze he? Ndashaka imari none aha ngaha. Wowe ibyo mumbwira ntabwo mbyumva. Ndashaka imari cyangwa mubwire niba imari mwayibuze. Murimo muramombereza business, eh? Murashaka amafaranga cyangwa ntimuyashaka? Kandi nimwongera kunyisha nk'ubushize, ndabakubita mwese, ndabamara. Aya, ntabwo, reka mbihorere. Aya, bari abajinga ko bamuhombejera. Karibu. Bite 200? Ko nakubona neza wowe? Nari nzitabye, nta kibazo. Ubu tuvugana jya muri gobyore. Nta kibazo rwose. Seshera, akazi karagenda? Karagenda, karagenda neza, nta kibazo. Hari ukuntu yakoze, ubwo wagiye basi nk'umwanya. Ah, umwanya ndawuguha chérie. Hari igihe rimwe na rimwe umuntu aba afite ibintu ahugiyeho, Ariko si ibyo bintu uba uhugiyeho biruta njyewe ni ibihe? Ariko reba igihe kinini mba ndi kumwe nawe, igihe gitoya nari kumwe nawe nacyo nabwo jya ukimpa, Sibyo? Hashize icyumweru cyose, uje nonaha ubu mu kanya, sindi butungure ubwe ngo ndagiye chérie. Aya chérie, ngomba kujya nkuba hafi noneho, sibyo? Ngiye gushakisha uburyo najya nkuba hafi, ariko ndashaka icyo kunywa rero, Queen. No kumbaza icyo kunywa. Queen, umukobwa nawe yabatunga. Queen, zana icyo kunywa hano. Ariko chérie pe, nkeneye umwanya wawe pe. Oya, ngiye gushakira umwanya rwose mu minsi mikeya, urabona ko nahindutse, Reka nta bindi mba mpugiyemo, sibyo chérie? Njyewe ngiye guhinduka ni ukuri, kandi uzabibona. Queen, subira mu gikoni gato. Ariko ko buri gihe ubwira ngo ugiye mu kazi, ugiye mu kazi, akazi ukora ni ko kuki? Chérie, tubanze tugire cheers. Chérie, cyangwa se amafaranga, Ubona tubantu heza, dufite amamodoka, se urashaka akazi kameze gute se? Tuba ahantu heza pe. Nanjye ibintu byose mba nshaka kumenya bituruka he. Sinzi akazi ukora nyine, mba ngira ngo mbimenye. Usibye ko nk'uwambaza ngo umugabo akora iki, navuga ko akora iki? Chérie, nkorana n'abanyamahanga, tuba dufite amabizinesi menshi dukora, Nawe buhoro buhoro uzagenda uyamenya, sibyo se? Kamengeye gatoya. Ugiye ugaruke. Umudamu umbaza ibintu buri munsi, cyangwa nuko nawe abona amafaranga. Aya, aya, aya. Salama boss. Welcome. Thanks. Meze gute se? Ni sawa. Umeze gute Ewa, wowe? ibintu ni neza nta ribi. Ariko boss, unyihanganire kabisa, abababiloni banjye baba batinze kukuzanira boro zawe. Bari abababiloni. Ubutaha ni ukwikosora. Kuko reba nk'ubaye amasaha twakerewe. Sorry kabisa. Hanyuma rero boss, urumva nari nkuzaniye akantu k'agasampo. Nari mfite agasampo kugira ngo wumveho, wumve ukuntu bimeze. Wakumvishe ibintu ni munange. Njye rero sinzana ibintu bya pirate, urumva? Iyi Iyi ni OG. Iyi ni namba 0. Ubu ni Ibanziriza namba rimwe. 1. Oya, namba 1 ni ibanziriza ajya 0 ibanziriza rimwe. Okay, tubyihorere. Yeah. Bose hanyuma nagusabaga ko mu kanya wakohereza urufito, hanyuma nanjye ngahita nguha boro zawe. Amafaranga arahari. Nta kibazo Amafaranga rwose. arahari. Wenda kugira ngo utagira ngo ndi kukubeshya, Ndashaka urumva? byinshi, ndashaka byinshi. Reba do. Murazana duke. Reba do, urabona imari ituzuye. Ibintu rero ni munange. Funga. Funga. Hanyuma rero bose, mu minota wenda nka 30, urumva, wohereza abatipe bawe bazana amafaranga, hanyuma nawe nguhe boro zawe, urumva? Mu kanya amafaranga arabakugezeho. Kandi ikindi bose, urumva, ntunyinishe, urumva? Wayibonye? Dore ibyo utangiye. Oya. Dore ibyo Umva, utangiye. twumvikane. Dore ibyo Tube utangiye. seri, wabibonye? Ibintu wajya ubijyana. Oya, ibintu ndi kukubwira wabibonye, cyangwa mbanze nyigutunga muganga kugira ngo wumve? Oya, nkushwanyaguze umutwe, utaza kuzana ibintu by'imikino byanga kwa kundi usanzwe uzana ibintu by'imikino. Oya. Turi Ariko kumvikana. nawe nako ariko ubundi 200 ari hehe? 200 uramuzi? Ako 200 ya nyana y'imbwa nabonye y'umukara hano. Buretse 200. Uriya rero sasa kumushwanyaguza kuri njyewe ni amasegonda 3. Ubutaha niwongera kuntunga imbunda uzasanga indi iri ahangaha. Hakabyo uba wivugisha n'ibiti. Tureke ibyo by'imbunda, tujye muri bizinesi. Twigire muri Urumva? bizinesi. N'ubundi nari mbizi Icyo ko nshaka, ndabizi ko nawe imbunda uba uyifite mu nzu, urumva? Icyo nshaka Njyewe hose n'ahangaha ushobora Nta kibazo. Icyo nshaka njyewe ni uko tuba seriye mu kazi, wabyumvise? Jeri seriye, wumvise? Wowe ntabwo uri kubyumva. Jeri seriye. Ibyo nta kibazo. Yes. Urumva? Ariko wowe ubwira abahungu bawe mu minota 40 bahite bazana amafaranga. Iminota 40 ni myinshi. Iminota 10 ugenda utayarisha imari, amafaranga 200 ahita yakuzanira. Sawa rero. Sibyo? Ntugire ikibazo niyo mari. Wowe ugira vuba. Ukora ibintu byiza. Wowe nabi. Tubandire. Kuko n'akazi gakomeye. Rwose ntabwo nananirwa. Ndashaka gukora akazi nta mikino. Yego boss. Ubonye mwongera kuneza kiriya kintu kingana kuriya. Boss, subizi. Ubushize cyaraje kintunga imbunda. Ndashaka wongere ujye muri gobyori. Yes. Ntiwazi? Yes. None ahangaha ndagushakayo. Okay. Njye ntabwo mari, genda utunganye biriya. Nta Kandi kibazo ube boss. serious. Ndabikora boss. Urumva? Nta kibazo Shaka boss. umuntu Nta kibazo uri rwose serious. boss. Yego boss. Sawa. 200 ntabwo njya nanirwa njyewe Sibyo? boss. Yego Ibintu boss. bimeze nabi. Nzakwica. Ndabikora. Muri gobyori. Yego boss. Sawa. Yes. Barimo baranteza abantu kweli. Salama niga yanjye. Salam. Mbeze bite se? Bon, Ibintu ni fresh. Fresh. Ibintu ni wakuyangura. Ah, ni salama, ni Ewana salama. kabisa biracamo ariko. Biraca murebye nta. Ako ko tudaherukana mande. Narabuze hari utuntu nari mpugiyemo ariko ubu ndahari. Duherukana cyagiye hepfo turi kurya ibure kwa Kalisa. None se man, hari akaboro nshaka kugupanga. Kabora. Bo njyewe mfite kokayine. Ncuruza kokayine. Rero ndabizi ko wowe uri umumotari. Ndashaka kuguha akazi. Ushaka kumpa akazi? Kugira ngo ujye unjyanira boro zanjye, sibyo? Kandi ukabikora neza, urumva, ku buryo tutazajya duhora duhura, kuko ngiye baranzi bya danje. Urumva rero batubonanye kenshi cyane nabo bahita bakumenya, kandi sinshaka ko bakumenya, ndashaka ko ari wowe uzawunjyanira boro zanjye, sibyo? None se ko wumva witinya, ubwo ako kazi urumva atari risike? Ubu amafaranga ntaguca, urumva waya? Yance se, yance nyine mani nyiniga, urumva? Nta ribi. Nanjye $5000. munyaguye. $5000. None si akazi se? Si akazi. Ako nk'ubwo Niba ibintu ngomba kubikora nk'ubwo byishyizeho. Amafaranga uba uvuze urayazi cyangwa ntabwo uyazi? None se ubwo urumva akazi karagoye, ntawe ubwawe uratinya. 500,000 byanjye by'amanyarwanda ndabiguha. By'amanyarwanda? None si iyo boro urumva izaba irimo amafaranga makeya? Niba ugiye gukorera 100,000,000, ubwo urumva wamasenyese? Ntaribireka ngo 1,000,000. Ubwo urampa 2.5, nanjye akazi ngakore nk'uwikorera, ndakagira akanjye. Ntaribi, ntaribi, ntaribi. Ariko reka nkubwire, unzanaho ibintu by'imikino wayibonye? Dore kandi. Wayibonye? Oya, unzanaho ibintu by'imikino utuma bafata boro zanjye, wallahi tuzaserera. Icyo upfa ni ukubaha amafaranga yanjye, nanjye ukayangezaho neza, njye akazi nzagakora nk'uwikorera. Okay, utazatuma nkunyuza isasu mu mutima cyangwa muri ako gatwe kawe, sibyo? Oya, ntibibaho. Akazi ni akanjye, ndaje ngakore. Sawa. Noneho rero ihita ufata baga, heka. Ubwo ni akazi nagatangiye. Ayo ni akazi wagatangiye. Uragenda ujye mu rugo ufate moto, numara gufata moto uhita ujyana boro zanjye, urazijyana ku Kinamba munsi y'ikiraro, hari umujama muri buhure ufite amadiredi, urumva, w'umumetisi, urumva? Hanyuma niwe uhita uhereza icyo gikapu. Ubwo uriya amakontakiti ze ngenda? Genda wenda ndazikohereza muri mesaje. Sawa. Umujama w'umumetisi ufite diredi uwo muri buhahurire ku kiraro hariya hafi yo kwa Rasita. Hariya ku Kinamba. Ku Kinamba, uhita umuhereza boro. Sawa, caho. None se ko utagiye iwawe ngo ugende uzane ugire? Genda ufate moto. Gufata, ariko reka ubwo mpite nkomeza. Ye, none se nimba ngwaye akazi? Akazi ni akazi. Ye, nta bindi birutarega ako kazi. Akazi ni akazi. Sawa rero, ubwo turi kumwe. Queen. Bayo. Neza bose. Bite? Meze neza. Aya, cyeberere. Oh, Ariko ubwo baba bambaye gute? Wambaye neza. Ariko se ha yatari. Ubona ntasa neza. Eh? Ubona ntasa neza. Urashaka kuzasenya? Ah, urashaka kuzasenyera kandi? Eh? Oya. Ha, kanegereyo. Eh. Ah, dore none mukagerana, ariko urashaka kuzasenyera. Ariko zo hari ikibazo ubundi bitwaye iki? Niko. Hajya ni Queen. Yeah. Ariko banza ba Queen rwose baba ari beza cyane. Uzi ukuntu babivuga? Queen of love. Yeah? Urumva? Noneho Bose ntabwo byumvishe Queen of love. Noneho urashaka kubikora? Yes. Eh? Ese ubwo mushaka kuzasenyera koko Queen? Mabuja bari nk'ubu ngubu kuva ejo ntaragera no mu rugo, gusa urumva badafite Aba abandi ari bagabo, he? badafite abandi bagabo. Oya, oya, ntabwo yabikora, aritonda. Ariko noneho neza, ariko se wajya wambara utuntu tureture ariko? Gusa ubu nuko ntazamuye basi kimwe cy'imirumbi ahubwo nambaye. Siko watuma neza neza, eh? Niko ubwo urashaka kuzasenyera se? Gusa ubona ndi mwenda nubwo ndi umukozi, ubona ndi mubi. Ariko uri n'akana keza. Si wowe? Uri ariko oya, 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 oya. Ntabwo nawe ibintu uba wigira. Ariko buriya buhoro buhoro, sibyo se? Sibyo? Buriya nyoko-buja ashobora kuzankubita urushyi. Ugahita unkunda. Ariko oya, oya. Nta kintu nakoze, ibintu byose ntabikoze maze nawe nimurindire n'ibindi nabikora maze. Noneho wanashashe. Amfasha nimushashe. Ahubwo nyine iyo se niba wumva nashashe, wumva nta kindi gikenewe. Ndimo gutinya iki zanyikoje. Mabuja yagiye ahantu kure. Kure? Aragaruka, yambwiye ngo agaruka nka saa 10 gutya, kandi mba turi saa 5 gusa, urumva. Yego. Mabuja. Ibi ni iki mbona? Oya, Tuza, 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 tuza. Amafaranga yaje kunyaka amafaranga, yaraje kunyaka amafaranga. Please, yaraje kunyaka amafaranga, reka gutera amahane. Njye namusigiye amafaranga. Amafaranga yari ari kunyaka, urumva uyu ararwaye, mwihorere. Ngusange, ngusange aranze tuvugane. Mwihorere. Ubu wambwira ko ari ibiki mbonye aha ngaha? Chérie, wibigira ibintu bya hatari bébé, sibyo? Wibigira ibintu bya hatari, ibintu Ariko ntabwo bizongera. Wanguranye iki koko? Oya, nuko yari yicaye hano, urumva yari ari kumbwira ukuntu yari ari kumbwira amakuru yawe, ambwira ukuntu uri umwana mwiza. Umva, Eh? ubundi wambwiye ngo amafaranga yo guhaha. Eh, Njye yari ari nayamusigiye. Ah, waramusigiye aha ngaha ko yari, eh? Yaramusigiye bébé, reka kubabara. Yari arimo kumbwira ukuntu uri umwana mwiza, ukuntu uri umumabuja mwiza, none rero, eh? Mwihorere, mwihorere kabisa, uriya mwihorere, ahubwo mbwira akantu nakuzaniye keza. Eh? Nako, eh? Uriya niko nibyo rwose.